kagatatu ukwezi kwa 12 2028 2022 uyu ni umunsi wa 362 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza isezerano ry'umunsi ngiye koherereza umuntu mu buzima bwawe azakumara inzara wagize igihe kirekire asubiremo ngiye kohereza umuntu mu buzima bwawe azakumara inzara wagize igihe kirekire Abafilipi bice 4 ku murongo wa 18 dore mfite ibinkwiriye byose ndetse mfite nibisaga ndahaze ubwo maze guhabwa na Epafuradito ibyo mwohereje bimbereye nk'umubabwe uhumura neza n'igitambo cyemewe gushimwa n'Imana Epafuradito wawe arahageze ikimuzanye agiye kugukura mu buzima bw'inzara iriya nzara mwakuriyemo iriya nzara mwabayemo iriya nzara mwagendiyemo buriya bukene mwatinzemo Imana igiye kuzana Epafuradito ashobora kuba ari umugabo Imana izanye mu buzima bwawe ashobora kuba ari umugore Imana izanye mu buzima bwawe ashobora kuba ari inshuti Imana igiye kuzana umuryango wanyu umuntu wakure uwo ikimuzanye n'ukubamara inzara ibibazo agahinda mwagiraga mwakire Mana ndagushima ko Epafuradito wa mwene data hageze kandi yoherejwe nawe kugira ngo abamare agahinda umubabaro inzara ibibazo bagize bagahura nabyo mu buzima bwabo bazabyibagirwa mu buzima bwabo mu izina rya Yesu